Ha, Dave noneho ko yigenje, ibi bintu bimubayeho ari buze kuba yabikizwa n'iki? Ari buze kuba yabikizwa nande ko kamubayeho cyane? Noneho ibintu yigenje, ari kuvuga ngo abonye imbaraga, izi mbaraga yari yarahawe ko zimukozeho, aho amagi bari bamwoherereje ngo abe yayatondeka kugira ngo abone uko avugana na Sekibi, k'igi rimwe ryamenetse hasi, yarangiza agahita aritekamo umureti akarirya. Ibi bintu biri buze kuba byagenda bite? Iyi nkuru kayikojeje Teta, agahita amubwira ati: "Ubaga wifashe Devo we, ibintu wishizeho biraza kuba byagukomerera, kuko ibintu wakoze ni amahano, ririya gi ntago riribwa." Aramubwira ati: "None ryaguye hasi, ubu uraririye?" Yewe we, ibi bintu rwose bibaye kuri Devu, ari buze kuba yabikizwa n'iki ko yishimiye ngo abonye imbaraga? Noneho ari buze kuba yabigenza ate? Noneho ko Teta amuteye ubwoba, akamubwira ati: "Ibintu wakoze rwose, ibi ngibi bishobora no kuba byakuviramo urupfu, ukabona urapfuye, noneho ntuzongere no kuba wagaruka." Teta yakomeje amubwira ati: "Niyo mpamvu n'ibintu byanjye ndi kubikora bikanga, naho kumbe n'ayo mahano wakoze, ririya gi waraririye, warahangaye urarirya." Devu we, ibi bintu rwose murabona ko Devu bihise bimutera ubwoba, akaba abuze icyo akora, aho Teta ahise rwose anacika intege, akavuga ati: "Ndimo ndacika intege, imbaraga zanjye zirimo zirabura kubera ibintu wakoze." Arakomeza amubwira ati: "Ariko abana b'abantu mwabaye mute? Ni ukubera iki mutumva?" Ye baba we, ibi bintu se biri buze kuba byaherera he? Reka nongere nshimire mwebwe bakunzi bacu b'iyi filime, iracyari filime bita The Dev. Ndabizi ko muyikunda muri benshi, kandi ni filime ikunzwe cyane hanze aha ngaha mu Rwanda, ndetse no mu Burundi naho irakunzwe, aho bayireba cyane, kandi ni filime mubona ko ibibaryoheye. Namwe bo mu Rwanda muyireba, mubona ko ari filime nziza. Kiramani rwose aba yaduteguriye filime imeze neza. Murabona ko ari filime iryoshe, filime utasanga ahandi. Murabona ko ibintu bikomeje kuba byaryoha, filime utareba ngo ube wagira irungu. Icyo mbasaba rero ni ukuba mwadufasha, mukadutera inkunga, mugakanda subscribe hano kuri iyi channel, kuri uru rubuga. Niba ugezeho bwa mbere, ndagusaba kugira ngo ukande subscribe kugira ngo dukomeze kuba twakomeza kubana hano, twiganirira kuri filime yacu, ibintu bikomeze kuba byagenda neza, tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye bibamo. Ndabasaba rero kugira ngo mutere comment, mutubwire uko ibintu muri kubibona. Niba episode 87 yabaryoheye, mubitubwire, kandi niyo muri kubona hari ikintu kiri kuburamo, nabyo mubitubwire. Niba hari icyo muri kwifuza cyakongerwamo, nabyo mube mwabitubwira. Kandi ntiwibagirwe kuba wakanda like weho uri kureba iyi video, kugira ngo ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni wa mwanya rero wo kuba turi kuganira kuri filime yacu, aho mubona ko ibintu noneho bikomeje kuba byagorana Devu, ibintu bimukomereye, bimubanye ingorabahizi, aho ibi bintu atari bubashe kuba yabyikuramo, dore ko yari yishimiye ngo agiye kubona imbaraga, ariko noneho ibimubayeho ni agahomamunwa. Nawe undebere amagi yasanze ku buriri bwe, atazi ngo yaturutse he, igi riguye hasi rimenetse, aba aritetsemo umureti ararirya. Murabona koko uyu muhungu atikozeho, ko Teta amubwiye ati: "Ibintu wakoze wikozeho, ushobora no kuba wabiviramo urupfu." Ndabashimiye rero, nkomeza kubibutsa gukanda subscribe. Ciao ciao.